Ndi papa Sava. Ariko mwebwe mwari muri aho se? Eh byagendaga nta kibazo. Sini biki kandi ko numva ariko nihira agira ngo bari guteza rwaserera kwaserera subwiyo ni rwaserera hano naho se ko numva ari kwinira ikintu cyo n'ubwo wabyita rwaserera gutera rwaserera urabizi cyangwa yandi umuntu yavuga ko wenda ari ukuvuza yabahanda urazizi zo nsikamika nese ntazo si wasobanurira Urumva ubundi ari ibintu tuba tugomba kumenya tukabitandukanya ubundi gutera rwaserera mbaza ngo byakomotse byakomotse ku mugabo witwaga rwaserera wa hariya hano bajya gushingura ikiganiro Zarusoro hariya rero kera hitwaga mu rukaryi ese buryo none we yaratuye hariya hafi nezari wakaba umukungu koko hari ku ngoma ya Kirima kabiri rujugira ngirango hafi aho ngaho mu 1700 nicye noneho akaba ari umutunzi ufite ibintu byinshi cyane byinshi afite ibigega by'amasaka ibishyimbo iby'amashaza ibintu byose noneho waza gutera inzara mbi cyane abantu rero bakajya baza kumuca wicu gucinca urabizi se oya nabyo nabyo nzi ugenduka ugahinga wenda bakaza nko kugwa ikiba cyangwa inkanda bakaza kumuca w'inshuro ariko nabafite ibimasa bakaza kubigura ibyo kurya abafite amasuka bakayazana akabaha ibyo kurya reka rero azaza umugabo wiviriye kiramuruzi yitwaga nde rubanguka rwama azaje gucincuro hehe kuri wa wundi urumva iyo nzara yari yabaye yari yafasha ahantu henshi bwana cyangwa ngo yari yamaze kuba rusange iragenda igera za rwamaganira arenga ari aza kayonza kiramuruzi se nuwaza uzi ko urimo kugenda ukabona ari nka za kawangire igerayo avayo rero aza hehe irusororo kuza gucicu hageze rwaserera aramubwira ati jya mu bahinzi ajyamo none rimwe rwaserera nk'umukungu aza kudogagira agiye kureba abantu bagira bate bamuhingira ageze asanga banguka rwa mama arimo konsa umuhindi w'isuka urabizi se ko wose so gufata ibere se igicucu nyine ni ukugira gutya abandi bari guhingaho ukabawe wakubise nk'akaboko gutya ku muhini uri hagarariye uri kureba hakurya hakuru aba yamubonye akimubona rero umukungu wabarara ati yo mbwa y'imbi y'umuganzi irimo kumundaheshereza abakozi ati wowe undi nawe abararakaye ngo yavumaga hafi isuka ikubita mu murima bahigize ate barandutse ebantu mukire none ngo umukungu wawe bararaka yarabisha ati ntazagire nimbwa nimbwa ituruka mu buganzi ije kumpingira uvuye uje gukora iwe akabaza tuvuye wavuga kuri uwo mu buganzi ati toka akabirukana abibuganza babura aho bagira bate bahaha noneho rubanguka ajya muri bene wabo n'abaturanyi arababwira ati ariko ubu twicwa n'inzara kwa ko umuntu yatwimye akazi mwaretse tukamutera tukamusakiza bamwe baterekaraka abatware batazatukora mu musiri cyangwa umwami akaba ya aba ariko abashonje bati tuzamutere ba tuzabikore reka rero bagira gutya baze bamutere mu museke wa mbere hariya hose za kabugari ya hose induru ivuge bati rwaserera bamutanze umwami yamutanze abantu barashika abashonje bajya mu bigega barasahura bamaze gusahura urugo baratwika bararutikiza induru iravuga umusozi wose aho rero niho bavuze ngo bateye rwaserera ni ukuvuga ngo gutera rwaserera ni nk'igihe ubonye ku gasozi habaye induru y'imivurungutano imidugararo ni iki nonese hari hari ubwo bari mu midugararo se none ubwiye abahanda niyo yakora maze uti abahanda rero none kuvuza induru y'abahanda ni gute urumva bahanda uwo nguwo ya hari urugerero nyine rw'umwami ni igihe kimwe rega nabwo ni kuri kirimo wa kabiri rujugira naho hafi naho ni mu 1200 uzi ko ni hamwe none wakaba urugerero rwabaga mu majyepfo ahitwa imututu nyine muri butare
hakaba urugerero none ingabo zari ziriyo ngo zikaba zagiye gucurangisha ku bisi byahuye jya wumva kwa nyagatuka ndahumva hariya ndahabona cyane bacuranga inanga nyine ngo mu rundi wabigishaga nibwo bavugane no gucuranga inanga byizagize noneho bagiye ku rugerero hasigara abantu bangahe nka batatu mese ntuzi ko abasirikare niba bagiye nko muri siporo batasiga nk'ikigo cyangwa bakambitse cyonyine hasigara batatu hasigara bahanda hasigara migisha hasigara n'uwitwa amazi noneho bakigenda eba abarundi barahateye abarundi kurwana bahateye rero mazi ngo ashaka gucika yurira urugo yuriye urugo umurundi aba yamufasha amufata kukubita umugera umukubise umurundi ararekura mazi abarenze urugo ariruka ariko umurundi ngo amata y'imiyenzi abamukuye mu ntoki ngo arira iratitse nababwiye mw'abantu umwe ko nsaba tanga umubisha hano mu mataba ya mututu aha ngaha uva amata nuko bararwana barenzeka bararwana ubwo mazi ntiyagiye mazi ngo kubera ubwoba yarirutse akirukanka akarenga agasozi abantu bati yawe yewe atari kuba mubona ndiruka baturi muriruka ati ndiruka aragenda ararenga mu bisi bya uyu ashobora kuba yarakomeje akagera nka za nyamagwa magabe cyangwa rusizi undi ku rugerero hasigaye harwana umuntu migisha wenyine wenyine ebana ngo arabarasa arabarasa noneho ngo umurundi umwe aravuga ati ariko yewe nabuze umuriro ngo ncumi cyo uru rugerero noneho migisha ngo areba aho ngaho ku gicaniro wakura igiti cyakaga kijugunya nk'hariya mu muhanda mu muharo ati ngangu w'umuriro noneho ngaho rushumeke ugiye gutora agatami kakagira ate akarasa uto agatami kakarasa uwunamye kuwutora akarasa bajyaza baravuga bati turindire noneho turwane iby'umuriro biranze ubwo hari uwundi wagiye gutabaza wa wundi migisha yarirukanse ya migisha niwe wirukanse arirukanka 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 ararenga yari uwaheye yari uwirukoma hariya hariya hano hirya za kamonyi ararenga yegerera irunda na gihara umwami abimenye aravuga ati ntazasubire ku rugerero ngo bamushinga kujya atoragura imishwi baragurizaga igihe nyine babaga bagiye guteranye nk'abatabazi bahanda rero nawe yirutse akurikiye nde akurikiye Mazi, banze ndi kubivanga migisha we yasigaye arwana mazi yiruka agana iwabo za rukomo ararengagera runda na gihara noneho bahanda we yirutse ajya gutabaza hehe ku bisi byahuye noneho ngo arirukanga nawe ariruka ararenga niwe uhubwo warenze ashaka kugana za rusizi na ki noneho ngo sinzi wamwumvishe muri aba atari kuyonduru uwo muntu ari kuvuza ngo avuzaga induru ariko nta jambo nta kuvuga ati mutabare nta kuvuga ati twatewe ari induru gusa atari kuri iryo jwi n'iry'abahanda ngo baragenda bamufata bati bigenze bati bagira bati ariko yasasa ngo baramureka amaze gutuza ati bimeze bite atereka urugerero rwatewe abahungu ngo bafumyamo baragenda barurasa nawe inka ntizanyagwa ntirwatwikwa none iyo nduru y'abahanda yavuzaga ntacyo avuga niyo noneho baje kuvuga ngo yavuzaga iy'abahanda migisha kwa kundi we yaciye ku rugo rw'akarenga akagira urunda niwe wavuye ngo guca ku rugo nk'amazi ujya wumva umuntu ari kukubaza ngo kuruciyeho ra ntumenye icyo akubwiye ni uguca ku rugo nk'amazi noneho kuvuza iy'abahanda ho ni ukuvuza induru ariko ntaje ukurikije uko babigenzaga ubwo wumvaga bavugaga iki ni iy'abahanda bavuzaga iy'abahanda Ni gutya bigenda se burya mbwira kagira inkuru dukoryo dukoryo n'udukoryo ndakoranye umva mbega udukoryo we n'uko dukoryo pe abezi barabigukoreye neza cyane umva aragira atya nshaka gucicaho ibisabo agenda atya agenda atya nyine ibisabo bita body to body massage umva uzi ko akumasisha amabere urabeshya ucyo akunda ashyiraho ukunda hose amabere umva agenda
ndakubwiye ubu si ryango ni icyubahiro ntiyageze ryango ni icyubahiro hasi oya ubwizo ko ngeso ya rwose yewe mubwije kuri pe ha maze nabaye hinjiramo yikuramo imyenda akinyuma warara hejuru gatonya bigira kuri cyagi hepfo giturumbuka mu butaka ko kanye reka da akira turumbuka neza neza umurongo ubwire buri njye ngiye ayikoreye message ha ha njye uko nahita bien umva nahita mujwigiriza ha nahita mfunga buro mu ivisi direct direct ntabiru byo gutinda wowe ntago gutinda ndakubwira ariko ntago gutinda uri aho mukoko umva direct direct ntabiru byo kuzariye Ari he, baba sari he. Indi. Indi. Baba safari he ku biskwari mo ha. Aha. Karabaye noneho. Ucho hobe. Imyenda yawe. Imyenda yawe. Yanjye. Imyenda yawe. Oya. Umba baba safari dawe si kuri mo ha ko soka mi. Oya. Serivise nyine yagukoreye imeze nyine nko gucana urushingo kwa kundi nyine bafata ibyatsi byumye bakabikuba nyine ku giti cyumye nyine ari kuguha iyo serivise ari kuyikorera kuri iriya nkoni y'icyubahiro akaza akagukubeta yakuvaga kubeta undi yamuvaga kubeta undi ubu we kuzanzanira sida cyangwa burugu n'imitezi ya none sugira ngo apfa gufata kuri ku nkoni ntaba afite isuku Ega nani sono wana yifu kushita manga. Aku nani kwa ujira wawe. Wafiti suku. Ese reka mwazi kibazo kimwe. Kuba waje kwimara stress, umunsi hiyongeraho stress z'ayo mafaranga yo gutanga gusa ahangaha. Ntuzaze gucumbika hano noneho. Erebura hindi bije byose urahindi mbese ibiri mu busa byose urahindagana. Hari iterambere nari mushobora kugira mu rugo. Nta wundi mutima w'urugo ugira uretse aho kubona umukobwa mwiza wambaye ubusa wese uhita wumva ko nta handi hantu ugomba kujya papa se bagura ukuce shwa dutahe ubwo rero umubwira guha ishati yanjye ngo aguhe iki imyenda nyine waretse tukagenda umuturage wese akabona aho uvuye waretse tukagenda buri wese akamenya aho uvuye se kugenda abo bose bakamenya aho mvuye wa mwatsi imyenda yanjye nyine tukagenda ese ubundi reka mwaze kupasa va Ubi service iservisi umukozi atanga ubundi bwizewe. Ubirizewe. Niba abona ko habaye ikibazo. Umugore akaza gufata umugabo wari maramukoresha so massage zese zidasobanutse. Akahita kubita urujya kwifungirana. Ibi bintu birizewe. Ntabwo
izi niba bifite tini namba. Cyaduta buri wese abone yuko nyine nta mugabo mfite. Sinagenda nambaye ubusa. Ubundi ashobora ntabwo wambaye. Si ni paswa ndaba namba. Njyewe mubwira mu mishati yanjye.